Ariko abantu
kufuta kazi mubindi bihugu bitera kubona kazi hanze ukagakoresha ukakabona ubatsindira nishema igihugu nishema gitorero hari n'abantu bari mu burayi mu minsi ishize kwa perezida w'itorero baro bahuye amwakira neza abitubwiye twongera gushima imana murabizi neza kugira ngo umuntu abone akazi abone n'iburayi bumemo nubwo aba ari ubushoboro imana yakoze bikomeye hari impamvu yo gushima uyu munsi imana yakoresheje itorero presbiteriyeri byinshi ariko by'umwihariko muri iyi myaka makumyabiri ishize iki ni igikorwa twongera kwishimira ni itorero ndetse n'abapresibiteriyeri bose turi hano kwihagarariye ariko iki ni igikorwa bibera hano byose bizagera ku nama zacu zifata ibyemezo kugira ngo zongere kumenya ko hari byinshi byo tugushima ntabwo kutubwira ngo duhagarike mu gihe gishize mu kwezi gushize tugiye duhura n'abayobozi b'abapresibiteri twararindwi tugatekereza ko turi muri ako kuyobora ko twawunoza cyangwa twawagura tukarushaho kugaragaza ibikorwa bitandukanye twabonye rero serivisi zo kwitekereza twiyemeje gufata inshingano yo kurenga gukorera hano muri serivisi cyangwa muri akarere ka kicukiro ahubwo ibikorwa bikavuga kugeza no ku bapresibiteri itorero perezida yemerera mu rwanda hose abayobozi batandukanye ba epr biyemeje ko aba bana basubizwa mu miryango bagiye kubakurikirana mu buryo bwihariye kugira ngo nk'uko ubanza n'ubundi babivuze uburere bwiza bwabaye hano ibi bikorwa byiza mwabashije kugera hatagira n'icyo bintu bwabo ariko kandi muri ubwo buryo tugiye gukomeza gufatanya kugira ngo abahagarariye itorero presbiteriyeri abayobozi ndetse n'abapasiteri mu maparuwasi atandukanye bakore ku buryo nta mwana wemerewe kuboneka mu muhanda icyo ni inshingano ikomeye twihaye kandi twizeye ko tuzagira tubakira abana n'abo tutitaye mu matorero bavugamo ni ukuvuga ngo kuri uwo bakoresha twihaye ntabwo n'ubundi tuzabakura mu matorero kandi tuzakomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo kubigisha kugira ngo bagire icyo bageraho yaba imyuga ndetse n'ibindi bikorwa byiza byo kubateza imbere dukomeze dusigasire ariko kandi tunabyumve tuzakora ibishoboka byose kugira ngo serivisi yakire umubare urenze uwo twakira ubu ngubu kandi n'ubuzima bwabo babayeho hano kube bwiza kurenza ibyemezo itorero presbiteriyeri ryafashe kandi iyo hafashe ibyemezo nk'ibyo birubahirizwa ibibazo muzo uzabera kubona twabaye kuri bamwe bahuye na minisiteri y'umuryango yahuje abafatanyabikorwa batandukanye mu matorero akorera hano muri iki gihugu twiyemeza ko utangaje kwiyemerera kuba mu muhanda itorero ryacu rero twarashimye cyane ko ibikorwa tubagitanga ariko ni ukuvuga ngo haracyari yo hari n'abayobozi b'amadini batandukanye biyemeje gufatira turagira ngo rero ibyo bikorwa bigirwa guhagarariye abayobozi batandukanye turi hano nitubagana mu maporoje atandukanye dufite muzatwemere tuganire turebe uburyo ingano yo kwagura ibikorwa twayifatanya kandi ikagera hose nk'uko mwabyumvise ikava mu cyiciro ikagera mu kindi n'imyanya y'utundi turere n'andi mafuti cyane atandukanye nk'uko yari yazanye turashimira rero cyane
zetu ndeyo nengo wa mpita watu mwana programi mpita watu kashatani mili mishite mwapata nyamiko wala kutale mbaye akatuke ongi mstere mwanyango hali mstere hiku tenye tukini mwanyi hili sili mstere na hiku wa mtani mbaye chiko shinze kukura mpanda hivi niko sisi tunashimara kuchari kuko mwuri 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 limujungu chendera abakozi b'imana kwisanzura natwe turamariwe kuyafinga irungu sisiko ndetse nabumva amakurayizi hari ibihugu byinshi amajinga y'amatorero bajyana badahabwa amahirwe no kwisanzura bwo gukora ariko twe tutagukorera nabwo abantu dukorera gusahubwo turanashyigikiye tufatanya ibikorwa bitandukanye n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu ibyo rero ni ikindi twishimira kandi dushimira mu bana kuba ibikorwa nk'ibi batwatekereje bishyigikiye nashimiye ibikorwa nyuze hano bwabaye abagabo basobanutse n'abagore basobanutse ndetse n'abatarashaka ntekereza ko muzabona ingo nziza ibyo ni byifuza gahunda batugaragarije yuko mutangije cyangwa mujye gutangiza ihuriro ry'abantu barebera hano rigamije gukora umurimo nk'uwo dukora nta kintu kinezeza umubyeyi no kubona umwana ageze gutyo agafata umwuga wabo biratubejeje cyane kuko noneho ibyo ni kuvuga murabyumva cyane tuzarushaho kubashyigikira twabashyigikiye ntaho muragera rero hari aho mugeze tuzashyigikira ibitekerezo byanyu itorero twifitiye muri abana babyo igihe cyose aho uzaba muri mureke tugumane n'amakuru izo mbuga ariko munadusure tumenyane mutuganirize tumenyane rwose no ku biro bikuru aho dukorera aho tuba turi no mu mapesibitari atandukanye ntimukaze mu bugere n'abantu bo muri sevage muri abana b'itorero twifitiye ni mu gihugu gace umunani kimwe nk'uko bimeze nk'uko nk'uko muri burayi aho ni perezida amubabonye umubyeyi we akaza yiruka kumusuhuza no kumwita izo rero ni gahunda zimwe ntabwo twazirorora icyo nagira ngo tubwire ni uko iki gikorwa imana ishyigikiye ntawabura kugishyigikira igikorwa cyo guteza abantu imbere igihugu cyacu gishyigikiye mu buryo bwose nta munyarwanda akwiye kugishyigikira reka rero basabe kugira ngo uko twitabiriye natwe tujye muri iyo gahunda yo gushyigikira kwagura ibikorwa umuyobozi wa sepaje yashyize ibibazo bitandukanye yagarutseho ababa bakiri mu bukene ntabwo abantu bose bafite ibintu twumvise hano ibyo kwiteza imbere kuba bari mu mazu meza n'imirimo ikomeye kuko baba bayifite ibyo bibazo byose tuzabiganira kugira ngo turebe uko twabiha umuyobozi abari muri mwe bize amashuri mukaba mufite ubumenyi ntekereza yuko itorero tuzashyigikira yuko mwabasha kubona imirimo aho itorero rifite gukoresha abantu ukwiye kuba bamuze kubona umudamu ukwiye bameze hano hagati gukora buri wahigiye wagakomye ko wakwemeza kubiganirwa imirimo y'ubuyobozi aho ubuhinzi bw'itorero itorero ry'imyenda myiza kenshi tugira itorero
kadema zimira kandi zimira neza neza kwa kome kandi nabiye katagato turashimira abafatanya bikorwa na Bible Society n'abandi mwatekereje no mu byo kubatika mu mutaka tuza gusangira ubwo rero murabona ijoro ryo kwishyuwe ari kugere ariko n'abandi mwese konstitusiyo zacu zakenewe kugira ngo uyu murimo ushoboke ndabashimira rero imana unyemerere kugira ngo tubwire abaturage bacu umushyitsi mukuru wari uhagarariye ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro utwemerere dutambuke ngo tugere ijambo abana batabaye gusaba abayobozi ko mukaba hano
kurewa wakati mkuu wa kii nuna kwa jemisa sana nalwa alwezano leo ushinda wadi kuhuda kiba chela alwapei watu wakati masamu wakatulima wakati mitungo baka duha ibiti parasa ya wakati wa masu alikuwa jemisa mimusi wana mihano na alitamu mkiba kwe wako na hapo ni akabise pale sehule pale nganuwa wako mkiba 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 asu mayenuta mkuzanzu na mwahamu mwonge elewa kwe mkiba prasawana mkiba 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 Najeri kutoka kina kuchinja sebaji, sasa ni kufanya na wale kushuka kwa wale kijeshi, jinsi kijeshi kwa wakati msaada wao, pili huu ni sehemu kuitimia. Nani kwa kuchinja wana, baada ya wano, kuko baadhi hangi, jinsi na sura tayari. Kwa sila ni nangu kumwa kwa katika kwa hile kushime kushime awa kiei kushime mungia mwa tulisi kushime kwa sileo na mwiko kwa mungi istatu kane kanyuwa wakansi kanyuwa wakunya kiei kanyuwa wakunya kiei nese na kushime kwa wakunya kiei kushime kwa wakunya kiei kwa wakunya kiei kwa wakunya Kana serushima leo, munga nguwe kuwao, kala shindumuki yonese, kase yonu kutashima, alupeni mutima. Kili mutima leo mkwenye kukiukile za wakwewe, mkaisima. Ineza yonu mashine sepate ya wakwewe, munga muka atumu peta, munga yekwewe, munga wakwewe wanyu, Kamu kungo, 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 kamu kung
nange nsaba ibyo abarera bafite buhari nange ngireba twabwiye ubuyobozi bwaba ubuyobozi bw'akarere ku buryo bufatanye uburyo twabikomeje dufatanyije azongera abegeye mu bitoki ubushake ibisubizo murakoze cyane sinarangiza ntabikurije isabukuru y'imyaka 20 ibishize none imana imwongerere n'indi kandi umunsi mwiza.